Indashyikirwa mu mihigo za Nyaruguru umwaka w'imihigo 2021 2022 urasojwe. Imihigo iteza imbere umuturage kandi yagizemo uruhare rutaziguye ireshejwe. Nta shiti, Nyaruguru iri ku isonga. Uyu mwaka usojwe, Nyaruguru yari yahize imihigo 88 mu nkingi zose, haba mu bukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera. Mu bukungu, imihigo iteza imbere ubuhinzi niyo yaje ku isonga. Maze ahigwa guhuza ubutaka ku bihingwa byatoranyijwe ari by'ibirayi, ibigori, ibishyimbo, ingano ndetse n'imboga. Ijana ku ijana uyu muhigo wareshejwe. Mu kugera ku buhinzi buhaza bukora bagasagurira n'amasoko mu mihigo hahizwe gukoreshwagara irwanya ubusharire, imirimo ikirwa binyongera musaruro NPK, IRE na DAPU, maze ku bigori n'ingano hakoreshwa imbuto y'indobanure. Imihigo yose yagezweho ijana ku ijana. Mu kurwanya isuri ihongerwa umusaruro, haciwe amaterasi y'indinganire kuri hegitari 260, zunganirwa n'amaterasi yikora buhoro buhoro yashyizwe kuri hegitari 122. Aha ngaha mbere hateraza amaterasi twahingaga mu buryo busanzwe, ariko ubu amaterasi yaziye urabona ko turimo duhinga bijyanye n'igihe. Biratandukanye cyane, impamvu bitandukanye, urabona amaterasi ateraza ubu bwatsi ntitwabonaga, none urabona ko turimo duhinga ibintu bigendanye n'igihe. Ubu rero turabona ubwatsi bwo guha amatungo, tukabona n'ibirayi byo kuzarya, kandi tukabona n'agafaranga. Aha ngaha iyo dushyizemo ibirayi, iyo bitukuyemo ibirayi baduha ububasha bwo guhuza ubutaka tugahinga n'ibigori, kuko nibyo byera muri aka gace. Uyu murima rero wari warabaye agahinga, ariko no ko bawutoye no ko bagiye hose bahatubagura bahagize neza bakanahatega. Mbega umurima waratiye urakize umurima cyabaye mwiza, kuko icyo gihe ntabwo nari guhingamo ibirayi ngo bibemo nk'uku nguku. Dushimiye Leta y'u Rwanda kuko idutekerezaho, ikareba nk'umuturage utuye ahantu hahanamye gutya, ikaza kumukora amaterasi nta kiguzi, ikamuha imbuto, ikamuha ifumbire. Ibyo byose urumva ko ari urukundo rwa Leta y'ubumwe. Iyo tumaze gukora amaterasi, hari ifumbire ibigenewe tumufasha, ndetse hari n'imbuto. Ni ukuvuga ngo buri wese rero areba mukwe, ariko muri uko kureba mukwe twese uwo ari we wese ku buso bwakozweho tuba twamuhaye ibyo agomba, kugira ngo nawe ubutaha azashobore kumenya ngo ese hano nzashyiramo imbuto ingana iki, hano nzashyiramo ifumbire ingana iki. Akarere rero mu muhigo biba birimo yuko tumuha tumukorera amaterasi, noneho tukanamuherekeza kuri season ya mbere yo guhinga ayo materasi. Hegitari 30 z'igishanga cya Mimero mu murenge wa Ngoma ziratunganywa, maze abaturage bakibyaza umusaruro. Igishanga kimaze kumera neza byatari, bitewe n'uko bagiteranije bagakata amaparisera, buri muturage akazafata iparisera ye nk'uko yahahingaga. Nk'ubu bagiye kuduterera ibirayi, nyuma y'ibirayi tuzatere ibigori by'ingirakamaro. Twaranabyishimiye cyane kuba iki gishanga kimaze gukorwa, turadutarase natwe tukaba turiho turajyaho, niho hari habangamye hararuguru. None ubu ni tayari. Aya materasi ndetse n'ibishanga byatunganyijwe mu karere ka Nyaruguru byatumye akarere kongera ibikorwa remezo bifasha mu buhinzi, maze kuva ku bwanikiro bw'ibigori butatu ndetse n'ubuhunikiro bw'ibirayi mu murenge wa Ruheru, byose uyu munsi biri gukoreshwa. Ubwanikiro twarahingaga umusaruro tukanika hano ku bitanga, tugashinga ibiti, no kubona ibiti bikaba ikibazo, noneho n'imvura yaba igwa kubitwikira bikaba ikibazo. Icyo byakemuye rero twanika ahantu umusaruro utanyagirwa, kandi ukafite no kucunga umutekano wawo ukabona biroroshye. Ubuso buhinze w'icyayi bukomeza kongerwa, haterwa hegitari zisaga 560 ziterwa w'icyayi gishya, maze muri uyu mwaka icyayi gitunganywa mu nganda gikomeza kongerwa. Abahinzi babigizemo uruhare, hatunganywa toni zisaga 5,000 bari mu murongo, kuko uko byatangiye ubona buri mwaka umusaruro ugenda wiyongera, ndetse no kugikorera bikarushaho kuba byiza. Kuko iki cyayi iyo tukirangije kugikora hano turagenda tukakigurishiriza ku isoko y'i Mombasa kuri auction yaho, ariko u Rwanda ni rwo rwa mbere. Uru ruganda narwo mu nganda 18 rubaruza muri 5 za mbere. Ni imibare iri karere. Urabona aho wakuraga ishyamba risarurwa nyuma y'imyaka 4, ariko icyayi cyo gisarurwa kabiri mu kwezi. Urumva rero niba ushobora kubona umusaruro wa kabiri mu kwezi n'undi ukazategereza imyaka 4, urumva biratandukanye. Icyayi rero ni igihingwa
twamaze kubona ko ari iki gishobora guteza umuntu imbere vuba kandi nkatwe tugeze muri imyaka ni pasi mu bihingwa ngengabukungu kandi ikawa yakomeje gutunganywa mu nganda z'akarere ka Nyaruguru awezwe munsi toni zisaga 470 zatunganyijwe mu nganda z'akawa mu karere ka Nyaruguru ubworozi bwakomeje gutezwa imbere maze uyu mwaka inka zisaga 3200 ziterwa intanga inyana zavutse zirabarurwa ndetse inka zirakigirwa kugira ngo hirindwe indwara zakica amatungo yacu ubworozi bw'amatungo magufi nabwo bwakomeje gukizwa imbere maze uyu mwaka hatangwa inkoko zisaga 3000 n'ingurube 140 mu guteza imbere ishoramari guhanga imirimo ndetse no kwegereza imari abaturage uyu mwaka w'imihigo hanzwe imirimo 2635 ndetse imishinga myiza 257 ihabwa inguzanyo binyuze mu bigo by'imari nyuma y'uyu mwaka nkora hano ikintu numase kugeraho nk'ubu nabashije kuba nagura ingurube bashije kuba nagura ihene iri mu kiraro mase kugera ku ntera ishimishije kubera ko nko mu bimina ndagenda nkisigama ayo nsagushe mashye nkagenda nkashyira muri sako nuko ubuzima bugiye bubayeho ndonde hangu murimo ba banguriza miliyoni 15,580 amafaranga ndayakoresha muri ibi bikorwa byanjye byo gukora ibikomoka ku mpu ndayishyura ndayarangiza nyuma bampa miliyoni 15 nazo zo gukoresha muri uyu mwuga wo gukora ibikomoka ku mpu nayo ndayishyura mu murenge wa Kivu Rugerero hubatswe isoko kugira ngo abaturage baho bakomeze kunoza ubuhahirane maze gahunda y'ejo heza nayo ikomeza kwimakazwa aho uyu mwaka abanyamuryango bashya bakomeje kwiyongera ndetse ubwizigame bw'akarere ka Nyaruguru burazamuka ugera kuri miliyoni zisaga 350 z'amafaranga y'u Rwanda mu guteza imbere ubwikorezi ndetse n'ubuhahirane mu karere ka Nyaruguru uyu mwaka hubatswe amatema abiri ya Nyamfubyi ndetse na Rutigita yose aruzura 100% byoroshya ubuhahirane ku baturage batuye mu mirenge ya Busanze ndetse na Nyabimata ibi kandi byanajyananye no gusana imihanda y'imigenderano Fidalozi aho kilometero 35 zasanwe kigero cya 80% bigerwaho 100% hano ubundi umuhanda wari waracikaguritse ariko kuva bashyiramo kano karaterite hari icyo byadufashije ntabwo twari tugica amaraso ntabwo ari nka mbere icyo twebwe twakora twanavuga si ibintu by'agashasheshwa rumuri nyakubahwa haradutekerezaho cyane mu gukwirakwiza amazi meza mu baturage uyu mwaka hakozwe umuyoboro wa kilometero 44 mu murenge wa Nyabimata Kibeho Mata ndetse na Ruramba abaturage begerezwa amazi meza bavunwa amaguru bavoma hafi yabo ibi kandi bijyana no gukoresha amavomero ataragikora kugera 100% amavomero 356 ubu yose aratanga amazi meza ku baturage amashanyarazi akomeza gukwirakwizwa hubaka umuyoboro mugari ariko kandi n'abaturage bahabwa amashanyarazi mu ngo zabo ibigo bitanga serivisi 20 bigezweho amashanyarazi kugira ngo serivisi nziza ikomeze kugezwa ku baturage mu mibereho myiza ubuzima buzira umuze akarere ka Nyaruguru kabugize intego abantu bakingirwe hepatite ndetse n'indwara zitandura ibi kandi bijyanirana no gukomeza kwirinda indwara ya COVID-19 ubwisungane mu kwivuza buratanga kugero cya 97.2% akarere ka Nyaruguru gakoma ku mwanya wa mbere mu ntara y'amajyepfo mu gutanga ubwisungane mu kwivuza poste de sante 34 ziri mu karere ka Nyaruguru hahigwa ko zigomba gukora neza maze bigerwaho zishyirwaho abaganga ubuzima buzira umuze buri makazwa cyari ntambara nyine nda yagufataga hari gihe waburaga abahetsi kubera ino nka bicye cyane abahetsi bakaba bagiye muri koroji kandi hakaba nta nubwo nta n'amafaranga yo kuhamagara mu tugira ugasanga nyine bibaye intambara ariko ubu ngubu byaratworoheye iyi ndi gufashe cyangwa ari nk'ubundi burwayi bugufashe bituza bakakuvura wihuse kamaga ku munini dutonda imirongo tukarara tukararira na twagiye kwifuza mu icyo kintu nicyo jyewe nabanje gushimira imana hamwe n'umudugudu wacu wa mishungero n'umurenge abana bakomeza gupimwa kugira ngo hirindwe kugwingira kwabo hifashishijwe agasambi ababyara babyarira kwa muganga ndetse n'abandi bakomeza gushishikariza kuboneza urubyaro aho 36% y'abageze igihe cyo kubyara baboneje urubyaro mu karere ka Nyaruguru ubuzima bw'abana bukomeza kwitabwaho abana bakomeza kuyunga imirire mibi ariko kandi banajyanwa no mu marerero kugira ngo bagire ibanze ryiza aya marerero kandi yo mu midugudu yakomeje guhabwa ibikoresho by'ibanze mu Imihigo kugira ngo atange ibikenewe byose ku bana barererwayo mu burezi uyu mwaka mu karere ka Nyaruguru hubatswe ECD eshatu ziza gufasha mu guteza imbere uburezi bw'abana bakiri batoya abanyeshuri bakomeza gushishikazwa kuguma ku mashuri abayataye bayasubizwamo
byose bigamije kongera ireme ry'uburezi. Abakuze batazi gusoma, kwandika no kubara nabo uyu mwaka barigishijwe maze basaga 2500 bamenya gusoma, kwandika no kubara. Mu kuzamura imibereho myiza y'abaturage batuye akarere ka Nyaruguru, uyu mwaka w'imihigo gahunda ya VUP yakomeje kwifashishwa mu kubimbarutso y'ubukungu ku baturage batuye akarere ka Nyaruguru, maze basaga 5555 bahabwa inkunga y'ingoboka muri VUP, abandi basaga 5300 bahabwa akazi k'amaboko maze biteza imbere. Imishinga myiza muri gahunda ya financial service isaga 700 ihabwa inguzanyo kugira ngo abaturage bakomeze kwiteza imbere. Gahunda ya Girinka Munyarwanda yakomeje kwimakazwa, maze uyu mwaka inka zisaga 900 zihabwa abaturage bo mu karere ka Nyaruguru ngo nabo bahinduke abatunzi. Ndayibonye n'impamo n'inka nziza iyo kabaho yokagira amahirwe ikororoka. Perezida yampaye nkabamushimiye. Inka ndafite ubwatsi, nzayihingira, urubingo rurahari, nyuhire neza, nyicunge neza, nyifate neza, imererwe neza. Igiye kumfasha kumpa amata, kumpa ifumbire, yamara no kororoka nanjye nkazoroza n'abandi. Mu gufasha abaturage batishoboye, abaturage bo mu cyiciro cya mbere bahawe inyongeramusaruro kugira ngo biteze imbere, maze urubyiruko 130 bigishwe imyuga kugira ngo biteze imbere binyuze muri iyo myuga. Twize ijipo ya droite, twiga n'ijipo ya elastique irimo puri, twiga n'ijipo ya elastique idafite puri, turaje twiga ikabutura n'ishati n'ikanzu. Ubwo rero turabashimiye kuri ibyo bikorwa mwatugejejeho. Rero icyifuzo dufite turimo duharanira ni ugushinga koperative kugira ngo mu gihe kizaza natwe tuzabe turi abakozi tubitsa amafaranga, kuko abantu benshi bakijwe n'amakoperative, natwe rero tugenda tubirebera ku bandi bagiye bakizwa nayo, hanyuma nibyo batwigisha bigatuma twazamuka natwe tukagira ahandi hantu tugera. Abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi batagira aho baba 16 uyu mwaka bubatiwe amazu, maze bashima Leta y'u Rwanda ihora ibazirikana. Mbere nari mbayeho mu buzima butari bwiza, mu bukode nari ndimo, ndiho ngora Leta niyo yamwishyuriraga. None ndashima cyane ko mbonye inzu nziza nkiyibona iri hafi kuzura mu mitahe, ndabyishimiye cyane. Ndabatumye mushimire abayobozi bacu baduhagarariye mu nzego za kubaho Perezida wa Repubulika w'Igihugu ashyizeye gahunda yo kureba abatishoboye akabafasha akabishyira mu nzego zo hasi bikazamuka bikagera mu nzego zo hejuru. Abafite ubumuga barafashwa aho koperative enye zahawe amafaranga ngo ziteze imbere, bamwe borora inkoko abandi bajya mu budozi, byose bigamije gukomeza kubafasha kwiteza imbere. Abafite ubumuga kandi 27 bahawe inyunganirangingo kugira ngo babashe kubaho neza batabangamiwe n'ingingo zabo bavuze. Mu guhangana n'ingorabahizi zugarije imibereho myiza y'abaturage, uyu mwaka ababaga mu mazu atameze neza imiryango isaga 440 yafashwe gusana amazu yayo, ndetse imiryango 15 yubakirwa amazu, imisani 2031 irasanwa kugira ngo isuku ikomeze kwimakazwa mu karere ka Nyaruguru. Ibyishimo byanjye cyane nashimye Imana yampereje bene data b'abayobozi bakaza bakankorera ibikoze byiza. Njye nari ndi ahantu habi cyane, inzu yari yarantembyeho, abayobozi baraza bantera inkunga banyubakira inzu. Sinabonaga ahantu mba cyane rwose, imvura yaragwaga. Jyewe nkifuza nkavuga ati ariko se nk'ubu Mana nanjye wazangiriye neza nkabonaho ahomba. N'ubundi zare zishaje dusigaye tunyagirwa, nta kintu twakwigezaho. None bahise batubwira ati nimuze mwinjiremo hano baduhe amazu yo kubamo. Ubuyobozi bwacu Leta yacu musaza nagumeho nabeho neza, mubeho neza, muri abayobozi beza. Musaza wacu muzehe nagumeho, Kagame akomeza atsinde ijana ku ijana. Urakuru kutabikaka rwose kubera n'Imana namwe Leta namwe ibyo mwakoze natwe ibiranage twarabishimye. Mu kwimakaza imiyoborere myiza n'ubutabera mu karere ka Nyaruguru, uyu mwaka w'imihigo abaturage bakomeje kwegerwa maze imanza zaciwe n'inkiko zisanzwe zirarangizwa, abunzi bakomeza kurangiza imanza bakoresheje ubutabera bwunga. Mukomeza kwimakaza indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda, itorero ryo ku mudugudu rirakora ndetse haba n'urugerero kugira ngo abaturage bakomeze guherwa serivisi ahantu heza. Ibiro by'utugari byarasamwe muri uyu mwaka, utugari 10 twasaniwe ibiro
kandi byose bikorwa kugira ngo umuturage ahabwe serivisi nziza. Uyu mwaka kandi akarere ka Nyaruguru kari kahize ko gakomeza kongera imisoro itanga mu karere ka Nyaruguru mu rwego rwo kwibakira urwatubyaye. Ibi byagezweho maze uyu mwaka akarere ka Nyaruguru kinjiza imisoro isaga miliyoni 960,000 z'amafaranga y'u Rwanda. Imihigo ireshejwe mu karere ka Nyaruguru. Indashyirwa za Nyaruguru zahize gukomeza kuba ku isonga mu mihigo. Reka bigereho barangazwa imbere n'intore z'urusha intambwe yo yabatoje gukorera ku mihigo ndetse no kuyesa ku gihe. Indashyirwa za Nyaruguru igicumbi cy'impinduka nziza. Abayobozi mureba handa uteze kubahiga.